umujyi wa Kigali umurwa mukuru w'u Rwanda kuva rwabona ubwigenge mu mwaka w'1962 ni kamwe mu duce two mu mujyi wa Kigali kagaragaye mu bikorwa bya genocide bihambaye kurusha ahandi mu gihugu. Byatewe n'impamvu nyinshi uretse kuba ariho hari icyicaro cy'ubutegetsi ndetse n'ibikorwa by'ubucuruzi hari hanatuye abaturage benshi ugereranije n'ahandi mu Rwanda. Kenshi rero kuva mu mwaka w'1990 kugeza 1994 umujyi wa Kigali hagaragaye ibikorwa byinshi bihungabanya umutekano byibasiraga abatutsi batera ubwoba ko bazicwa. Byinshi muri ibi bikorwa byakorwaga n'interahamwe n'impuzamugambi za CDR byatangiye bikorwa mu bisa n'imyitozo mu bihe by'igeragezwa rya genocide. Ariko mu mwaka w'1994 mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi noneho interahamwe zibikoranye ubugome zitangira gutsemba abatutsi. Aha rero mu mujyi wa Kigali hari interahamwe nyinshi zamenyekanye. Niyo mpamvu mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kugaruka kuri amwe mu mazina y'interahamwe zagaragaye cyane mu bikorwa byo kubuza amahoro abatutsi mu mujyi wa Kigali, zikaba nazo zagaragaye mu bagize uruhare rukomeye muri genocide yakorewe abatutsi mu mujyi wa Kigali. Iki ni ikiganiro ibyahishwe. Uwakiguteguriye ni Bizimana Christian, naho njye ugiye kukikugezaho nitwa Prudence Nsengumukiza. Kugira ngo bashe kumva neza ibijyanye n'interahamwe zamaze abatutsi mu mujyi wa Kigali nk'uko ingingo yacu muri iki kiganiro ibivuga, bigusaba kureba neza witonze uko ubuyobozi bw'interahamwe mu mujyi wa Kigali bwari buteye ndetse n'uburyo zakoraga. Bituma uhita umenya neza uko ibikorwa byazo byabaga biteye n'uko byakorwaga. Umujyi wa Kigali icyo gihe wari prefegitura y'umujyi wa Kigali, ariko mu 1990 wari uyobowe na Colonel Renzaho Tharcisse. Ubuyobozi bw'interahamwe mu mujyi wa Kigali bwari bwubatse neza, aho perezida w'interahamwe mu mujyi wa Kigali yari Turatsinze Abubakar. Uyu Turatsinze Abubakar yaramenyekanye ku izina rya Jean Pierre. Yari yungirijwe na vice perezida wa mbere witwa Twahirwa Serafe, akaba yarakoraga muri minisiteri y'imirimo ya leta n'ingufu bitaga Minitrape. Uwari vice perezida wa kabiri yari Ngirabatware Aloyizi, wakoraga muri sosiyete ya leta ya Sonarwa. Uwari umunyamabanga yari Uwizeye Epimaque, wakoraga mu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku majyambere PNUD. Uwari umubitsi w'interahamwe yitwaga Muhozi. Uyu kandi bivugwa ko yari mubyara wa perezida Habyarimana. Ikindi ni uko Muhozi yari umuyobozi w'akabari kitwa Tamutamu kabaga Inyamirambo. Mu makuru yatanzwe na Bemberiki Valeri wari umunyamakuru wa RTLM yagaragaje ko Turatsinze Abubakar yari inshuti ikomeye ya Matongera Umpatse, wakaba yari yaramuhaye n'imodoka ya Suzuki Samurai yagendagamo akora akazi ke k'ubukangurambaga bwo kwigisha ingengabitekerezo ya genocide. Kandi lisansi y'imodoka ya Abubakar Turatsinze ngo yatangwaga n'umunyamabanga mukuru bwa MRND. Ikindi Valeri Bemberiki yavuze kuri Abubakar ngo nuko Ngirumpatse yari yarafashije Turatsinze Abubakar kubona inguzanyo muri BSR. Ni igikorwa cyakozwe na Nkezabera Ephrem na Mvuye kure Claveli, bombi bari abakozi bakuru ba BSR bakomokaga muri prefecture ya Gisenyi. Turatsinze Abubakar murumuna wa Ngirabatware Aloyizi na Sebatware wari umukuru w'interahamwe zarindaga abayobozi bakuru ba MRND, ni bamwe mu bari bashinzwe ikwirakwizwa ry'intwaro mu gihugu zoherezwa ahantu hatandukanye muri za prefecture. Uyu Turatsinze Abubakar niwe wagiye kubwira General Dallaire uwayoboraga ingabo z'umuryango w'abibumbye MINUAR ko hari umugambi karundura wo gutsemba abatutsi. Ni nabwo yamubwiye ko muri gahunda nk'iyo interahamwe zari zifite intwaro nyinshi ko zari ziteguye gukora ubwicanyi busesuye mu mujyi wa Kigali. Uyu Abubakar niwe Dallaire yise Jean Pierre mu rwego rwo kumucungira umutekano. Aya makuru Dallaire yamenyesheje umuryango w'abibumbye asaba ko yahabwa uburenganzira bwo kujya gusaka izo ntwaro yaramaze kubwirwa, ariko ntiyabyemererwa. Ibi byabaye ikosa rikomeye ku muryango w'abibumbye kuko wananiwe gukoresha ayo makuru ngo utere intambwe y'ingenzi mu guhagarika genocide yakorewe abatutsi. Iyi komite twagarutseho niyo yateguraga kandi ikagenzura ibikorwa byose by'interahamwe mu mujyi wa Kigali, ikaba n'umuhuzabikorwa w'amashami yazo mu mujyi wa Kigali. Munsi y'iyi komite isa naho yari inshinga bikorwa hari andi mashami menshi yari afite inshingano zihariye. Ishami rya mbere ryari ishami rishinzwe iperereza. Iri shami ry'iperereza ryaburwaga na Gaparata wari utuye ku Kimicanga, akaba yarahoze ari n'umusirikari. Iri shami ryari rishinzwe gucengera mu mashyaka ataravugaga rumwe na leta kugira ngo bamenye ibyahakorerwaga byose n'imigambi yayo. By'umwihariko iri shami ry'iperereza ryagenzuraga cyane amashyaka bitaga y'abatutsi nka PER, bagakora n'ibikorwa byo kuyahungabanya. Kandi iri shami ryari rinashinzwe kugenzura imikorere n'imyifatire y'abatutsi bari bari muri MRND kuko batabashiraga amakenga, kuko bavuga ko ari ibyitso by'inyenzi bibihishemo. Kandi ahantu haberaga imyigaragambyo y'interahamwe hose, abari bagize iri shami babanzaga kuhagera bakaharara kugira ngo bategure imigendekere yayo. Izindi nshingano z'iri shami zari zo kumenya ahantu hose hatuwe n'abatutsi, bakagenzura imibereho n'imyifatire yabo, bakanahacengera kugira ngo bamenye imigambi ya FPR. Niyo mpamvu hari abatutsi bamwe batasobanukiwe ukuntu bamwe mu bahutu babanaga bababonaga nk'abantu bazima. Genocide igeze
bagahinduka mu kanya gato bakabinyamaswa bakica abantu kugeza no ku nshuti zabo. Mu by'ukuri abo bahutu bari interamwe zo mushami ry'iperereza bari baracengeye mu batutsi bagamije kubaneka no kuzabarimbura igihe kigeze. Irindi shami ryari ishami ryo gutabara. Ishami ryo gutabara ryari ryowe na Ngirabatware Aloys wari vice president wa kabiri w'interahamwe mu mujyi wa Kigali, akaba kandi yari umukuru w'interahamwe zo ku Giporoso zari zariyise Inyange, akaba yarakoraga muri Sonarwa. Inshingano ziri shami zari zo gutabara bagenzi bazo aho bagirira ikibazo hose ndetse bakanatabara umurwanashyaka wese wa MND. Ni muri ubwo buryo bagabaga ibitera ahantu havugwa ko interahamwe zahohotewe n'abo mu yandi mashyaka. Intego y'iryo shami kandi yari iyo kuvuga ko niba hapfuye interahamwe imwe hagomba kwicwa abatutsi cyangwa abatu bo mu mashyaka ataravugaga rumwe na leta ndetse na CDR, bikubye nibura inshuro zigera ku icumi. Iri shami ryari rigizwe ahanini n'abahoze ari abasirikari n'abandi bari bafite ubumenyi mu myitozo y'ubwicanyi, cyane cyane abari barahawe amahugurwa n'ingabo z'u Rwanda n'iz'Ubufaransa, Igabiro, Gako, Mukamira na Bigogwe. Hari kandi ishami ry'ubukangurambaga no gushaka abayoboke bashya. Iri shami ryari rikuriwe na Nzabanterura Andreya wari utuye ku Kimihurura, ubafungiye muri gereza ya Nyarugenge. Yarafatanije ako kazi na Twahirwa Serafe wari umukozi muri Minetrape, yari atuye igikondo hafi y'aho bitaga kuri Stil, ahakunze kubera imurikagurisha muri iki gihe. Inshingano z'iryo shami zari zo kwamamaza amatwara ya MLND na interahamwe by'umwihariko no kuzishakira abayoboke b'intarumikwa hose mu gihugu. Iyo abayoboke babaga bamaze kuboneka, iryo shami ryatoranyaga abagaragazaga imbaraga kurusha abandi n'urwango ku Batutsi, bagahabwa imyitozo y'ubwicanyi n'intwaro zo gukoresha mu bikorwa by'ubwicanyi n'urugomo. Ikindi iryo shami ryari rishinzwe no gutegura ibiganiro, imyigaragambyo n'inama zo gukangurira urubyiruko kwinjira muri MLND no mu nterahamwe. Hari kandi ishami ry'itangazamakuru. Iri shami ryahurwaga na Nshimiye Claude wari utuye Kacyiru, akaba yari umukozi mu isanduku y'ubwiteganyirize y'u Rwanda, Caisse Sociale du Rwanda. Iri shami rikaba ryari rishinzwe kumenya amakuru yose yabaga buri munsi muri Kigali. Aka kazi ryagakoraga rifatanije n'ishami ry'iperereza. Muri aka kazi bafatanyaga n'interahamwe zari zaracengeye mu yandi mashyaka, hanyuma amakuru babonye akabafasha kwandika inyandiko zakwirakwizwaga mu binyamakuru byari byashyizweho na leta byamamazaga amatwara ya Hutu Power. By'umwihariko ayo makuru yanyuzwaga mu kinyamakuru cyabo cyitwa Interahamwe cyayoborwaga na Tasiani Hozayezu. Amakuru y'iryo shami ryagombaga kwibandaho yari ajyanye no gukangurira abahutu guhora bazirikana ibyiza bya revolusiyo mu 1959 ishingiye kuri rubanda nyamwinshi no kumenya ko umututsi ari umwanzi w'iyo revolusiyo. Hari ishami kandi ryo gushyushya urugamba, animation. Iri shami ryayoborwaga na Ndayitabi Haji, uyu bivugwa ko yaba yarapfuye. Yayoboraga itsinda afatanije na Gahungu Haji, uyu bivuga ko yaba atuye mu gihugu cya Suwede. Inshingano z'iri shami zari zo guhimbaza ibirori bya MLND byose. Bahimbaga imbyino n'imikino byakoreshwaga muri za mitingi, kandi bahimbaga ibijyanye n'imyambarire n'ibindi bitandukanye nko kugendera ku mamodoka inyuma biziritse no kwambara ibirere by'insina n'ibindi. Aya mashami yose yabaga abarizwamo interahamwe yahaga raporo yayoboraga interahamwe mu mujyi wa Kigali, ikaba yarayakurikiranaga umunsi ku munsi, maze iyi komite nayo ikageza raporo kuri komite z'interahamwe ku rwego rw'igihugu. Yayoborwaga na Kajuga Hobel, Ruhumuriza Feneas na Rutaganda George. Iyi komite yo ku rwego rw'igihugu yasuzumaga iyo raporo, hagakurwamo ibyoherezwa mu bunyamabanga bukuru bwa MLND bwari buyobowe na Matayo Ngirumpatse. Kandi ku wa gatatu wa buri cyumweru ubuyobozi bw'aya mashami na za komisiyo bahuriraga mu nama mu nzu ya Kabuga. Aha niho havaga ibyemezo byakurikiranwaga n'ibikorwa by'urugomo n'ubwicanyi henshi mu gihugu. Iyi propaganda yari igamije gushyushya imitwe y'abahutu kugira ngo bazitabire kurimbura no gutsemba abaturanyi babo b'abatutsi. Nk'uko biri mu buhamya bw'abahoze ari interahamwe mu mujyi wa Kigali barimo Valerie Bemeriki wari umukozi wa Radio RTLM ndetse n'abandi bagize uruhare muri Jenoside yakorewe abatutsi, ngo buri segiteri mu mujyi wa Kigali yari ifite uyiyoboye ku rwego rw'interahamwe. Abayobozi b'interahamwe muri segiteri ni bo bashyiraga mu bikorwa ibyemezo byabaga byafashwe na komite nyobozi na za komisiyo twavuze haruguru. Nanone kandi no mu gihe cya Jenoside ibitero byahagurukiraga kuri abo bayobozi b'interahamwe muri segiteri. Bamwe muri abo bayobozi b'interahamwe n'aba bakurikira: muri Kimisagara ibitero by'interahamwe zo ku Kimisagara byahagurukiraga kwa Bwenge Shadrake cyangwa kwa Conseil Karusha Lahoze no kwa Depite Asteri Mukangwije, wari inshuti ikomeye ya Matayo Ngirumpatse. Mukangwije afungiye Jenoside muri gereza ya Nyarugenge. Aba bakaba aribo bari n'abayobozi b'interahamwe aha ku Kimisagara. Muri Nyarugenge yari Mukandutiye Sawo Nkuye Angelina, uyu yari umugenzuzi w'amashuri abanza muri Nyarugenge, akaba na presidente w'interahamwe za segiteri Rugenge. Yarafatanije ubwo buyobozi na Odette Nyirabagenzi. Muri Gikondo, interahamwe za Gikondo zari zikuriwe na Twahirwa Serafe. Tukamugarutse hejuru kuri na vice president w'interahamwe mu mujyi wa Kigali. Remera mu Giporoso,
interahamwe zari zikuriwe na Ngirabatware Aloyizi wari visi perezida wa kabiri w'interahamwe ku rwego rw'igihugu, akaba kandi yanayoboraga umutwe w'interahamwe wabaga ku Giporoso witwa Inyange. Undi mutwe wari ukomeye nawo w'Iremera witwa Abazuru nawe niwe wari umuyobozi wawo. Muri giti cy'inyoni interahamwe zaho zababarwaga na Setiba Joseph wafungiye muri gereza ya Nyarugenge. Muri Kabeza interahamwe zari zikuriwe na Kayondo Enoke alias Gakumba Feneas avukaga muri komine Nkuri Segiteri Rwankeri. Uyu yakoze genocide i Kigali ayikomereza iwabo muri komine Nkuri na Mukingo. Uyu niwe wishe Pasteur Gashashari w'i Rwankeri Bukumba wari umwarimu Rudatinya Gasahani n'abandi benshi. Hari amakuru avuga yuko yabatuye mu gihugu cy'Ubufaransa. Muri Kimicanga interahamwe zari zikuriwe na Gaparata uyu nawe wayoboraga ishami ry'iperereza mu mutwe w'interahamwe. Mu Cyahafi interahamwe zari zikuriwe na Ziragobora wakoraga muri Minitrape. Ku Muhima zari zikuriwe n'uwitwa Habiyambere. Muri Kimironko zari zikuriwe n'uwitwa Haje Bakiga wakoraga muri Minitrape. Muri Kicukiro Ziniya zari zikuriwe n'uwitwa Bufaro. Muri Nyamirambo zari zikuriwe n'uwitwa Ndayitabi Haji afatanije na Gahungu Haji. Nyakabanda zari zikuriwe n'uwitwa Sukari wafungiye muri gereza ya Nyarugenge. Kimihurura zari zikuriwe n'uwitwa Nzabanterura Andre wari umucuruzi wafungiye muri gereza ya Nyarugenge, ndetse uyu niwe muri genocide yakorewe Abatutsi wanatundaga interahamwe mu modoka ye akazijyana ahantu henshi zajyaga kwica. Muri Gitega zari zikuriwe n'uwitwa Peko. Muri Gatsata zari zikuriwe n'uwitwa Uwizeye Epimaque uyu akaba yari n'umunyamabanga w'interahamwe ku rwego rw'umujyi wa Kigali. Muri Quartier Commercial zari zikuriwe n'uwitwa Habyarimana Jean afungiye muri gereza ya Nyarugenge. Icyorongi zari zikuriwe n'uwitwa Kavura Asumani waje asimbura uwitwa Karasira Paul wari umaze gupfa. Ayo niyo mazina y'abari abayobozi b'interahamwe mu mujyi wa Kigali kuva ku rwego rwa Segiteri kugeza ku rwego rw'umujyi wa Kigali. Abangane bo bagize uruhare rukomeye mu bikorwa byo kwica Abatutsi mu mujyi wa Kigali. Izi interahamwe zimwe wongeraho amazina y'abaziyoboraga ku rwego rw'igihugu bari bayobowe na Kajuga Hobel, ndetse n'abayobozi bakuru bari muri MHD barimo Ngirumpatse Matayo wari perezida wayo, Edouard Karemera wari vice perezida, na Joseph Nzirorera wari umunyamabanga mukuru, ndetse n'abasirikare bakuru uhereye kuri Colonel Theoneste Bagosora, General Major Augustin Bizimungu wari umugaba mukuru w'ingabo za FARC mu gihe cya Jenoside, Colonel Felicien Muberuka wayoboraga ikigo cya gisirikare cya Kanombe, Major Aloyse Ntabakuze wayoboraga umutwe wa Paracommando, Colonel Renzaho Tarsise wari prefe w'umujyi wa Kigali utiwagiye Major Mpiranya Prote wayoboraga umutwe w'abasirikare bandaga umukuru w'igihugu Habyarimana Juvenal. Ayo mazina yose ngarutseho n'andi mazina menshi atavugwa muri iki cyegeranyo niyo yagize uruhare mu gukora genocide mu mujyi wa Kigali. Iki ni ikiganiro ibyahishwe. Kora subscribe ku Nsinzi TV nk'uko umenye ku mateka yaranze igihugu cy'u Rwanda. Iki kiganiro wagiteguriwe na Bizimana Christian afatanije nanjye Prudence Nsengumukiza. Baba uzi kwa mashuri na yarangije, ndetse ubu n'akazi nako ndagafite, ndetse umukazana wa
nari mfite kubaka inzu muzabamo nari mfite kubatetesha mu masaziro ariko nibya Ese ubundi papa wanteganyirizaga iki Ese cyara mashuri cyangwa hari nibindi Ese waruziko narunguye Ese uzi ko mutura bwa Nous avons